Imirimo Yesu akora ni ibitangaza gusa. Imirimo Yesu akora, haleluya. Imirimo Yesu akora ni ibitangaza gusa. Imirimo Umwami akora ni ibitangaza. Yo, ibyo yakoreye abasenga ni ibitangaza gusa. Imirimo Yesu akora ni ibitangaza mwanya. Imirimo Yesu akoze ni ibitangaza gusa. Imirimo Yesu akora ni ibitangaza. Yo, imirimo Umwami akora ni ibitangaza gusa. Imirimo Yesu akora ni ibitangaza. Yo, ni ibitangaza gusa, ni ibitangaza. Yewe, ni ibitangaza gusa, aratabara, ni ibitangaza gusa, ashobora byose, ni ibitangaza gusa, ni karuhura, ni ibitangaza gusa, ni ibitangaza. Oh, imirimo Yesu akora ni ibitangaza gusa. Imirimo Yesu akora ni ibitangaza. Iyo ibyo yakoreye abasenga ni ibitangaza gusa. Imirimo Yesu akora ni ibitangaza gusa, ni ibitangaza gusa, ni ibitangaza. Aradukunda, ni ibitangaza gusa, adutabaye, ni ibitangaza gusa, uyu munsi ni ibitangaza gusa, nitumushime, ni ibitangaza gusa, ni ibitangaza. Aduhaye ubuzima, ni ibitangaza gusa. Haleluya, ni ibitangaza gusa we, ni ibitangaza gusa. Amen, haleluya. Imirimo Yesu akoze ni ibitangaza gusa. Tubyutse amahoro ni igitangaza, ni igitangaza ko tugihumeka. Imana irakoze, ni igitangaza ko turi bazima. Umwami asingizwe. Ni igitangaza ko tumeze neza. Imana ihabwa icyubahiro. Ni igitangaza ko tubonye n'akanya ko kuza gusenga, tukaba dusenga mu mahoro. Ahantu uri hari abantu bari mu bihugu birimo intambara, birimo ibibazo bitandukanye bituma batabasha gusenga bisanzuye. Ukaba uri ahantu ushobora gusenga, ushimire Imana, uhereze Yesu icyubahiro, umuramburire amaboko. Gusenga wisanzuye, nta nkomyi, ntawe ukwirukankana, ntawe ukubuza, ubishimire Imana, ni ubuntu. Kirisito ahabwa icyubahiro. Iki nacyo ni igitangaza dukoreye. Reka dusome ijambo ry'Imana rero dusengeramo uyu munsi. Ni Abami ba Kabiri, igice cya 20, umurongo wa 6. Abami ba Kabiri, igice cya 20, umurongo wa 6, haravuga ngo: "Kandi ku kubaho kwawe nzongeraho indi myaka 15, kandi nzagukizanya n'uyu murwa, mbakize umwami wa Ashuri. Nzawurinda ku bwanjye no kubw'umugaragu wanjye Dawidi." Amen. Imana ihabwa icyubahiro. Umutwe w'amagambo w'iri jambo uravuga ngo: "Hezekiya yongererwa imyaka yo kubaho." Amena. Aha rero, iyo tuhasomye ku murongo wa 6, ni aho umuhanuzi Yesaya yaragarutse aramubwira. Hano Hezekiya yari amaze gusenga areba ivure. Habaho ubwoko bwinshi bw'amasengesho. Hezekiya, kugira ngo yongererwe imyaka yo kubaho, yasenze ayo kureba ivure. Eliya, kugira ngo imvura yongere igwe mu gihe yari yarayihagaritse, Bibiliya iravuga ngo: "Nuko aragenda ngo arunama acurika umutwe mu maguru." Yasenze ayo gucurika umutwe mu maguru. Habaho ubwoko bwinshi bw'amasengesho: ayo gushima, ayo kuramya, ayo guhimbaza Imana, ayo gutegeka, ayo kubohoza. Ye, kugira ni wowe uzi ubwoko bw'amasengesho wasenga kugira ngo ibyawe bihinduke mu izina rya Yesu. Hano rero Hezekiya we yasenze ayo kureba ivure, hanyuma Imana isubiza umukozi wayo kujya kubwira Hezekiya ku Uwiteka atabaye. Hano rero ku murongo wa 6 niho Yesaya yari ari kumubwira ati ibyo Imana yari itumye kuri Hezekiya, kuko yari amaze gusenga. Imana isubiza y'umuhanuzi Yesaya, iramubwira ati: "Ku kubaho kwawe nzongeraho indi myaka 15, kandi nzagukizanya n'uyu murwa, mbakize umwami wa Ashuri. Nzawurinda ku bwanjye no kubw'umugaragu wanjye Dawidi." Imana imubwira n'impamvu ibikoze, ariko mu by'ukuri ni uko Hezekiya yari yasenze yongererwa imyaka yo kubaho. Imana rero iyo iduhaye, hari igihe usengera ikintu kimwe, Imana ikaguha byinshi. Yasengeye kongererwa iminsi yo kubaho, hanyuma Imana imuha ubuzima, ndetse kandi ikiza aho yari ari n'umurwa yari atuyemo, cyangwa se umurwa yari arimo. Umwami ahimbazwe, ukiza amaboko y'Abashuri, amaboko y'ababateraga, y'abari babahagurukiye. Kirisito yamamare. Iki gitondo uri kubwira Imana ngo: "Mana, imyaka yanjye irindwe." Usengere igihe cyawe cyo kubaho, usengere urugendo rwawe rw'ubuzima, usengere urugendo rwawe rw'agakiza. Ubwire Imana ngo: "Mana, imyaka wampaye kubaho nyikubahishirezemo, nyigukoresherezemo, nyiguhesherezemo icyubahiro, Imana inezerwe." Nagira ngo tujye twirinda ko Imana yakwicuza impamvu yaturemye. Tubyirinde, tuvuge ngo: "Mana, turashaka kuguhesha icyubahiro, turashaka gutuma wubahwa, usingizwa kubera ko waturemye." Kirisito asingizwe. Ikindi, turaza gusenga kandi tubwire Imana ngo: "Mana, dukize Abashuri, dukize umwami wa Shuri." Umwami ntabwo aba yoroshye, umwami aba afite ingabo, umwami aba akomeye. Kumurwanya no kuvuga ngo natwe tugomba kuba dufite ingabo, ariko natwe dufite Umwami Yesu. Haleluya, haleluya! Natwe dufite Umwami Yesu. Umwami Yesu we ntibigombera kujya gushaka ingabo, Umwami Yesu we ntibigombera kwirukanka, ahubwo waraza akabyirangiriza. Turashima Umwami ko ajya ahaguruka mu buturo bwe bwera, akaturwanirira, akatuneshereza, akadutsindishiriza. Reka iki gitondo tumubwire ngo: "Mwami we, Mwami w'abami, tuhangane na mwami wa Shuri wari uri mu buzima bwacu, wari waraduteye, wari waratwubikiriye, wari uri kudukorera imigambi mibi." Ye, kandi tubwire Uwiteka ngo aturinde. Baravuga ngo: "Nzawurinda," ngo: "Nzakurinda," ngo: "Nzagukiza," ngo: "Mbakize umwami wa Shuri." Bavuze ngo: "Kandi nzagukizanya n'uyu murwa, mbakize umwami wa Shuri," ngo: "Nzawurinda." Bwira Imana igukize, igukize umwami wa Shuri, kandi ikurinde, ikurindane n'umuryango wawe, ikurindane n'abana bawe, ikurindane n'ibyawe. Uyu mwaka, uyu munsi, Uwiteka akurinde n'ibyawe byose n'abawe bose mu izina rya Yesu. Imana ibibwire ikurinde aho uzajya hose, ikurinde ikibi cyose. Watoreza buriya 91, cyangwa se uvuga ngo nta cyago kizengera ihema. Ikintu cyose cyashaka kwegera ihema ryawe, cyashaka kwegera ibyawe, Uwiteka akiturinde mu izina rya Yesu. Ngo no kubw'umugaragu wanjye Dawidi. Imana ijya yibuka imirimo, Imana yibuka imirimo, Imana yibuke, hanyuma itugirire neza, idukize, dukizanye n'ibihugu byacu, idukize, dukizanye n'abo dusengana, idukize, itugarukeho. Reka dusenge. Papa, turagushimiye kubw'uyu munsi, tugushimiye ko wowe uri Imana yongera umuntu imyaka yo kubaho. Turasenze, Mwami, tugushimira ko iki gihe ari igihe cyo kongezwa kubaho, tugushimira ko iki gihe ari igihe cyo kugira ngo tubeho, tugushimira ko iki gihe ari igihe cyo kubona ibyiza, tugushimira ko iki ari igihe cyo kubona abeza, tugushimira ko iki ari igihe cyo kugarukwaho n'Imana, tugushimira ko iki ari igihe cyo kumva Imana, tugushimira ko iki ari igihe cyo kubaho, kubaho tukarama, tukarama tuguwe neza, tukarama tuguhesha icyubahiro, tukarama tugusingiza, tukarama tugukorera, tukarama, Mwami, tukubahisha mu izina rya Yesu. Turasenze rero mu kongera imyaka Hezekiya yo kubaho, natwe imyaka yacu irindwe. Abo Satani yari yarototeye, imyaka yabo isubire uko wayiremye, hajyaho umugambi wawe cya gihe ukiturema, aba ariko imyaka yacu isubira. Turindirwe mu mababa yawe, turindirwe, Mwami, imbere yawe mu izina rya Yesu. Mu buntu bw'igorogota barasesa dutwikira, twikira imyaka yacu mu izina rya Yesu. Twambitse imyaka yacu izina rya Yesu, ntawe urimena ribe niho dusize imyaka yacu yo kubaho. Imyaka yacu itwikirwe n'izina rya Yesu. Amaraso ya Yesu agote, agote mu izina rya Yesu. Ibyashaka kutwica bibura inzira biburizwemo, kuko twebwe tuzapfa tuzarama kugira ngo tuvuge gukomera kwawe, Mwami, mu izina rya Yesu. Dukizanye n'umurwa n'ibyacu n'abacu, tugarukeho, ntuceceke. Wibuke imirimo yacu, Mwami, uturengere. Wibuke imirimo, uri Imana y'imirimo. Wibuke imirimo, uturuhure. Wibuke imirimo, Mwami, ube gusenga kwacu. Wibuke imirimo, uturengere. Wibuke imirimo, Mwami. Haleluya! Urakoze, Yesu. Kuri Imana yibuka imirimo, kuri Imana itugarukaho, kuri Imana itabaye igitondo, kuri Imana idukijije umwami wa Shuri n'ibihanda bikomeye byari biri mu buzima bwacu. Bya bihanda byari byaraduhagazeho, byari byarafashe biri byacu. Ibyo bihanda, nk'uko umwami wa Shuri yari ameze, ubidukize we Mwami w'abami. Amaboko yabo avumwe n'amaboko yawe, Mwuka Wera w'Imana, Mwuka Wera twahawe muri Yesu Kirisito. Umuriro w'Imana utwike buri kintu cyose bari bishingikirije, impamvu yose bazanaga mu buzima bwacu ikongoke burundu. Twebwe turabo kuba amahoro. Urakoze, turagushimiye kudukijije, ukatwongera imyaka yo kubaho. Icyubahiro n'ikuzo bibe byawe none n'iteka ryose, amen. Umunsi mwiza, mwari kumwe na Mama Ebenezer. Shalom, shalom. Ntimwibagirwe gukora subscribe na share kandi na comment. Hari icyo ushaka kumbwira cyangwa se ukeneye kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, ndagufasha, duhana gahunda hanyuma nkagufasha mu izina rya Yesu, nawe ugahungira muri Yesu, ukegera Yesu akakugirira neza, akakurinda, ugakira urupfu rw'iteka. Muri Yesu tubona ubugingo buhoraho, amen. Shalom, shalom.